Tubahaye ikaze bene data nshuti bakundwa z'umusaraba, tubahaye ikaze kuri channel yacu Good Life TV show. Ya rero njyewe nitwa Darius uyoboye ikiganiro, ariko turi kumwe n'umutumirwa wacu umukozi w'Imana usize amavuta y'Imana n'umuhanuzi w'Imana, abeshi ntabwo mwari mumuzi ariko igihe kirageze kugira ngo mumumenye. Rero hari Imana musize ku mutima, reka tumwakire atangira twibwira abari kumwe natwe, ariko mbere ya byose tubanje gusuhuza abari mu gihugu cyacu cy'u Rwanda hirya no hino ku isi, turabakiriye mu izina rya Yesu. Reka dusabe mwene data mushiki wacu atangire yibwira abadukurikiye kugira ngo ababwire n'icyo Imana basize ku mutima. Araza gutangira asenga Imana kugira ngo Imana ibane natwe. Ni karibu mushiki wacu, tangira yibwira abadukurikiye mu izina rya Yesu. Haleluya, haleluya. Amen. Imana ishimwe. Amazina Nuramukiwe Marita, ndi umukozi w'Imana uvuga ijambo ry'Imana kandi Imana ishimwe. Haleluya. Amen. Imana ishimwe. Reka rero dukurikire dukomeze dusenga ubundi twumva ijambo ry'Imana. Amen. Mana yacu, Imana idukunda kandi Imana itwitaho, Imana ishoboye byose, Imana iri hejuru ya byose. Turi imbere yawe Uwiteka, ubwoko bwawe warose mu maraso ya Yesu. Turagushimiye kubw'amaraso yawe, tugushimiye kubw'imbaraga zawe, tugushimiye kubyo ukora kandi ushoboye gukora. Komeza rero kudushyigikira muri iki kiganiro, dusengeye abakurikiranye iki kiganiro kugira ngo mwuka wawe wera akore imirimo kandi akore ibitangaza. Mu izina rya Yesu Kristo, imitima ya benshi ibashe kubohoka kandi imitima ya benshi ibashe gukira. Mu izina rya Yesu Kristo, komeza uruhure twese turi imbere yawe. Nanjye senze nizeye mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Tukomeze rero n'ijambo ry'Imana riboneka muri Yobu ibice byaho 42. Hari ijambo rivuga ngo Yobu yihana. Titire y'ijambo iravuga ngo Yobu yihana. Rangije amaze kwihana asubiza Uwiteka aramubwira ati, nzi yuko ushobora byose kandi nta kintu na kimwe kibasha kurogoya imigambi yawe yose. Iyi Mana ishoboye ibintu byose, usibye ko na Yobu yagiye abivugaho akagenda abivugaho mu buryo butandukanye, ariko natwe ubwacu hari uko twayibonye ko Imana ishoboye ibintu byose. Ishoboye ibintu byose, nta kintu na kimwe cyayinanira, kandi ijambo riratubwiye ngo nta n'ikirogoye imigambi yayo. Hari umugambi mwiza Imana ibigufiteho, hari umugambi mwiza Imana ibishaka kugira ngo igere ahantu yakushyitsa kandi igere ahantu yakugeza. Imana ishimwe. Rero Imana yo mu ijuru ihabwa icyubahiro. Bateze amatwi tubabwira yuko Imana ishoboye ibintu byose. Tutega amatwi tubabwira, cyangwa se tubabwire tuvuga yuko Imana ishoboye ibintu byose. Imana ishoboye ku burwayi, Imana ishoboye ku bukene, Imana ishoboye ku bibazo byawe byose ufite. Imana irabishoboye. Naho wareba ukabona ntibigishobotse, ariko Imana iracyashoboye. Imana ihabwa icyubahiro. Imana ifite imbaraga kandi Imana ifite ubutware, ifite ubushobozi. Iyivuze byose biraba kandi yategeka byose bikemera, kuko ari Imana ishoboye byose. Icyo dusabwa rero ni ukwizera iyi Mana, tukayikomezaho, tukakora ibyo gukiranuka kandi tukizera cyane kuko ishoboye ibintu byose. Imana ishimwe. Turabwira abari mu bihugu byo hanze, ahantu hose hatandukanye, ko Imana ishoboye ibintu byose. Amen. Imana ishoboye ibintu byose. Imana ushobora kurwara ikagukiza, Imana ishobora kwambara ubusa ikaguhambika. Imana ishoboye ibintu byose. Na Yobu yarabivuze aravuga ngo nzi yuko ushoboye byose, ngo kandi nta kintu na kimwe kibasha kurogoya imigambi yawe yose. Imana rero igufiteho umugambi mwiza, naho wabona uri mu ntambara bikomeye, ariko Imana igufiteho umugambi mwiza. Naho waba uri mu ntambara, Imana igufiteho umugambi mwiza. Naho waba uri mu bibazo bitandukanye, Imana igufiteho umugambi mwiza. Naho waba aho waba uri hose, menya kuri ikiremwa cy'Imana kandi Imana igufiteho umugambi mwiza. Komeza rero wizere kandi ukomeze wizere iyi Mana, kuko iracyafite imbaraga. Ntabwo igiruha, ntabwo iginanirwa, nticogora, ntisaza. Imana iracyashoboye. Iyakoraga cya gihe na n'iyi saha iracyakora. Reka rero kwiheba, reka gucika intege, reka gucogora, reka kugira ngo
usubire inyuma cyangwa se usubire inyuma no mu bitekerezo, ahubwo utumbire imbere, kuko Imana iracyashoboye. Waba wowe ushaka gukizwa, Imana irashoboye, iracyatanga agakiza, imbabazi z'Imana ziracyahari. Waba wowe hari ibibazo wagiye uhurira nabyo mu murimo, Imana iracyashoboye. Haleluya, Imana ishimwe. Imana ifite imbaraga kandi irafite ubutware bwose, irabibwira byose bikayumvira, byose birumva. Imana ishimwe. Haleluya, Imana rero turayizera nk'itagaragara, ariko ibyo tuyiboneramo ni ibigaragara. Imana ishimwe. Hari ibintu byinshi igenda idukorera. Twararwaye iradukiza, tugenda duhura n'ibigeragezo, tugenda duhura n'intambara nyinshi, ariko ntabwo byaduhitanye, kuko Imana yacu iracyashoboye. Imana ishimwe. Amen. Haleluya. Haleluya. Imana yacu irashoboye kandi ifite imbaraga, irihagije ubwayo. Imana ishimwe. Reka rero dusengere mu iryo jambo, kandi umuntu wagiye ufashwa n'iri jambo, ni ukuri twereke ko byafashijwe, kandi tubone kugira neza kwayo, tubone imirimo y'Imana iri gukora. Imana yo mu ijuru ibahe umugisha. Mana, turagushimye, uri umukozi w'umuhanga, uri Imana nzima, uri Imana ifite imbaraga n'ubutware, uri hejuru ya byose. Tumaze kumva ijambo ritubwiye ko ushoboye byose, kandi ni ukuri koko ushoboye byose. Natwe turakwizeye ngo komeza kudufasha no kuturengera. Iri jambo twumvise ribe inzira, cyangwa se ribe rishora imizi mu mitima yacu, kugira ngo tubashe kugubwa neza kandi tubone imbaraga z'Umwuka Wera. Byose tubisenze twizeye mu izina rya Yesu Kristo. Amen.